turashimira imana kuri iki cyumweru tariki makumyabiri n'icyenda ukwezi kwa cumi na kumwe bibiri makumyabiri turashimira imana ineza yayo idahwema kutugirira kuturinda kutwitwararika mu buryo bwinshi kandi turabizi ko atari ubuntu bwa yesu kirisito ntabwo umwana w'umuntu yabasha guhagarara ubwe muri iki gihe gikomeye aho imbaraga z'umwijima zirwanya ijambo ry'imana hirya no hino ku isi cyane cyane ko bibiri ivuga ko no mu gihe yesu azaba abagenda kugaruka Satani n'abadayimoni be bazahagurutsa umujinya mwinshi kugira ngo barebe ukuntu barwanya itorero ry'imana kubera ko bazi ko rigizwe n'abacunguwe noneho bagacungurirwa kuba ishanga ryera ubwoko bw'abatambyi ubwami rero gusa atanarabizi urugendo rw'itorero rugana yuko ari mu ijuru ko igihe nikigera imana yagennye iyo saha uwo munota ntuyigera ako gahe gato nk'ako guhumbya gusa itorero atazongera kuribona ngo arigerageze kubera ko umwamazaba yarizamuye mu bwiza bwo mu ijoro niyo mpamvu rero dukwiye kumenya ko muri iki gihe satani arabizi ko ibihe byamushiranye wowe uri mu itoro ry'imana ku isi yose niba ndavuga itoro ry'imana si ndi ndavuga amadini cyangwa madenominasiyo itoro runaka rifite izina runaka ndi ndavuga abacunguwe bose bo ku isi yose bari muri yesu kirisito abo ni bo bitwa itorero abo rero satanabizi ko mu gihe gito cyane kuko nta muntu azi umunsi n'isaha na satani ntawe byazi kuko satani nawe ni umumalayika wo mu rwego rwo hejuru abo bita abakerubi rero yesu yavuze ngo ntawe uzi umunsi n'isaha azagarukira gutwara itorero ngo ndetse n’abamarayika bose b'imana ntabwo bazi uwo munsi n'iyo saha ngo n'umwana w'imana aho rero yari yishyize mu rwego rwa kimuntu nk'umwana w'imana ariko mu buryo bw'umwuka Yesu n'imana bivuga ngo rero Satani rero niwe nimba nawe abarwa mu gice cy’abamarayika nubwo ari abamarayika bakuru ko yari umumarayika w'umucyo yari rusiferi hanyuma amaze kumera imana aravumwa yitwa satani umwanzi w'imana radiveste dodiyu ubwo rero satani ntabwo azi umunsi n'isaha ariko ibihe agerageza kubireba mu mwuka ko nikirimo cy'umwuka rero agahita abona ibimenyetso bitandukanye byerekana ko itorero rya kirisito mu gihe kigufi cyane tutazi rizaba ritakiri mu isi na naniyo mpamvu wowe uri mu itorero wowe wizeye Umwami Yesu y'isukirisito umenye ko uri uritageti urisibure uri intego y'imyambi yaka umuriro y'abadayimoni basatani niyo mpamvu uzabona muri iki gihe benshi bagenda batakaza kwizera abandi bakagenda bacanganyikirwa bakinjira muri komfuziyo sipirituweli ijambo ry'imana ntabwo rikiri ryo ribayobora bakayoborwa n'ubwenge bw'isi n'amarangamutima n'ibindi byinshi niyo mpamvu uzumva abakirisitu benshi nti bakimenya n'itorero icyo ari cyo bagahindura amatorero nk'uko bahindura imyenda yo kwambara cyangwa inkweto buri kubera ko abantu ntabwo bakiyoborwa benshi ntabwo bakiyoborwa n'ijambo ry'imana kandi icyo ni igikorwa cy'umwanzi kubera yuko azi ku itorero nyakuri rigizwe n'abana b'imana b'ukuri rigendera ku ijambo ry'imana ryose ryuzuye iryo bitaro plene evangile rero cyangwa ture konsedo rye ijambo ry'imana ryuzuye atari ukujonjora akajambo kamwe kakunezeza gusa hanyuma yanduka yareka nk'uko imana iba ifite muri bibiriya amagambo yayo n'atara yayo ndashobora kubwira rero wowe ko wowe uhagaze neza mu Yesu mwamiyesu arabizi ko mu gihe kigufi ntabwo azaba akikubona ngo akure asa imyambi niyo mpamvu tukwiye kuba maso rero rero kuri iki cyumweru tariki makumyabiri n'icyenda ukwezi kwa cumi na kumwe bibiri makumyabiri tugenda dusanga ijambo ry'imana tunakwifuriza gukomera mu mwami wacu Yesu y'isukirisito ariwe umwami wawe no mu mbaragaze nyinshi ijambo ry'uyu munsi rivuga ngo kubaka ku rutare reka dusome mu butumwa bwiza bwanditswe n'amatayo ibice birindwi ku murongo wa makumyabiri na kane tugeze ku murongo wa makumyabiri na karindwi ngo inzu yo ku rutare niyo ku musenyi aya ni amagambo y'umwami wacu yesu kirisito uko yesu yakundaga kwigishiriza mu migani nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare urutare uyu munsi twabwiraranya no kubanza kubaka fondasiyo y'amabuye n'isima konkiriti mu buryo bukomeye imvura iragwa imivura iratemba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi imvura iragwa imivura iratemba umuyaga urahuhaha byose byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini aya ni amagambo yo mu nyigisho z'umwami wacu yesu kirisito yariho arigisha ijambo ry'imana abwira abantu ijambo ry'imana hanyuma arashaka kubakangurira kumenya ko batakwiye kumwumva gusa ahubwo bakwiye kwakira ayo magambo ye bakayafata nk'amagambo atashobora kunyeganyezwa n'ikintu na kimwe cyangwa atazigira at'agaciro mu gihe runaka bayubakeho ubugingo bwabo niyo mpamvu rero yavuze ngo nimumve gusa ahubwo umuyashyire mu bikorwa muyubakeho ibyiringiro byanyu mu kwizera kwanyu ubuzima bwanyu imishinga yanyu ubuzima bwanyu bwa none no mu gihe kizaza none aya magambo y'umwami yesu kirisito atwigisha iki mwumvise ko umwami aravuga inkuru y'inzu ebyiri ngo imwe yari yubatse ku rutare urutare mu bisanzwe ni ikibuye kinini kiba cyuzuye ahantu hari umusozi cyangwa ahantu runaka ariko icyo kibuye kikaba ari kinini cyane mu buryo abantu bashobora kubakaho inzu noneho urwo rutare rugahinduka fondasiyo kiba kiri muri iyo bihugu yesu yajemo vuba ngo mu bihugu bya Isirayeli, mu bihugu bya asia mu bihugu hari ibitare hari ubutayu ni ukuvuga ngo rero abantu bubakaga inzu zabo ku bitare urutare akaba ari rwo ruba fondasiyo hanyuma iyo nzu ikaba ikomeye kubera ko yubatse ku rutare nta mazi ashobora kunyeganyiriza urutare nta mazi ashobora gukuraho urutare nyuma y'uyu nzu yabaga ikomeye rero yesu yakoreshaga ibintu byo mu buzima busanzwe abantu babamo kugira ngo abifate nk'ifashanyigisho kugira ngo bashere kumva iby'umwuka uyu munsi rero ufate urutare nka fondasiyo abantu batangira gucukura bakagera ahantu h'ubutaka bukomeye noneho bakubaka amabuye na sima noneho inkuta z'inzu rero rikazubakwa kuri iyo fondasiyo bubatse urutare ufate nka fondasiyo y'inzu ariko hari abandi biyubakira inzu batarinze kureba aho bubatse bakaba bakubaka ku butaka gusa munsi yabwo wenda ni umusenyi noneho iyo imvura ije birumvikana ko iyo nzu idafite fondasiyo y'amabuye idafite fondasiyo ya nyayo ni ngombwa mu gihe runaka iyo nzu noneho imvura n'igwa imuvugatemba umuyaga uhuha iyo nzu izagwa izasenyuka nk'uko umwami wacu hano yabivuze mu buryo bw'iyi migani yigishirizamo uyu munsi rero ushobora kukubwira yuko mu buryo bw'umwuka urutare rusobanura icyo bita certitude nuvuga ngo ni ikintu wemera wizera kidashidikanywaho ikintu ushobora kubakaho ibyo utekereza ibyo uvuga ibyo ukora hmm? nibyo bita mu gifaranca les certitudes cyangwa hmm? la constante ni ikintu kidahindagurikana n'ibihe icyo ni cyo gisobanura urutare hano ufate inzu umwami yavuze hano nk'ubuzima bwawe kubera ko umuntu wese kugira ngo ashobore kubaho muri iyi si akwiye kuba afite ibyo yizera ibyo yiringira ntushobora kubaho udafite ikintu wizera cyaba cy'ukuri cyaba kitari cy'ukuri na niyo mpamvu umuntu akora imishinga niyo mpamvu umuntu apanga gahunda abashingiye ku bintu yemera ko ari ukuri rero Yesu aravuga ngo amagambo ye hareruya ngo ni urufatiro rwa nyarwo uko ibihe bishyira ibindi urwo rufatiro rukomeza kuba ruhagaze rushikamye nk'urutare nta bwenge buzigera buza ngo bukureho ijambo ry'imana nta filozofi izaza ngo ikureho ijambo ry'imana ku bantu baryizera koko hano aravuga ngo umuntu yumva amagambo yanjye akayashyira mu bikorwa akayubaka ubuzima bwe ngo ameze nk'umuntu w'umunyabwenge ngo yubatse inzu ye ku rutare ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe ari yo nzu mu buryo bw'ikigereranyo ngo bwubatse ku ijambo rya kirisito uba uzi neza yuko na ho igihe kingana gute nta na kimwe kizigera kiguhungabanya ni amagambo y'ukuri wizeye amaherezo abona ko uwayavuze ari umwizerwa amagambo ya yesu ariho arayashyiraho kashe arayashimangira ko ari amagambo yo kwizerwa ni urutare ni urufatire rutanyeganyezwa n'ikintu na kimwe hano ufate yuko imvura imivu umuyaga ni ibintu byose muri ubu buzima biza bigakuraho ibintu byose umuntu yaba yarizeye mu gihe cyashize cyangwa ibintu byaba byarizejwe mu gihe cyashize yaba ibintu by'ubwengeza filozofia yaba za muvuma runaka ziza ku isi abantu bakajyana nazo ibintu byose bigenda binyura mu isi imana ivuga ko bimeze nk'imvura n'imivu n'imiyaga ni uvuga ngo ibyo iyo bije abantu bose badafite serititude mu byo bizera abantu bose badafite urufatiro ruhamye ku byo bemera ni ngombwa bagenda bajyanwa n'ibije byose kubera yuko hano yesu ariho aravuga itandukanizo ry'ijambo rye cyangwa n'ubwenge buri mu ijambo rye n'ijambo ryo ari ryo ryose n'ubwenge ubwo ari bwo bwose urabona uko isi igenda iry'imbere niko hagiye haza ubwenge bugenda bugasimbura ibindi ibyemererwaga kera bikaba bitakemerwa iyo abantu bakurikiranye iyo bita resituwado la filozofia amateka y'iby'ubwenge bagenda babona yuko hari ibintu bimwe byemerwaga mbere nk'ihame ariko mu nyuma byaje kugaragara ko atari ibyo bivugango ngo ababyizeye bari bubatse ku musenyi na siyansi hari ibintu siyanse kera yavugaga ko ari ihame ariko haza siyansi yatera intambwe igatera iyindi ntera mu bushakashatsi noneho bikanyomoza ibyo bari bizeye mbere bakizeza n'abantu hano yesu nibyo ariho aravuga umuntu wese muri iyi si agereranywa n'imwe muri izi nzu kuko ari ebyiri hariho abantu bubaka ku rutare arirwo jambo ry'imana hariho n'abubaka ku musenyi ari abo bantu bubaka ku bindi batubaka ku ijambo ry'imana batubaka kuri kirisito kandi ikintu kibabaje muri miliyari zirindwi hafi umunani zituye isi uyu munsi benshi muri izo miliyari bubatse bameze nk'uwo muntu umupfapfa yubase inzu ye ku musenyi nubwo yayitaka gusa ikamera neza akayikorera finishazi nziza akayisiga amarange meza ariko kubera ko urufatiro hahandi hataboneka inzu yicayeho ari byitwa fondasiyo umusingi wishe intege nke z'iyo nzu igihe ibihe bibi bizaza imvura ikagwa imivura igatemba imiyaga igahuha iza guterura iyo nzu hanyuma iyo nzu isenyuke bigaragara yuko iyo nzu nziza bwa bundi nta byayo yari yubatse kubusa ku musenyi umusenyi ni ukuvuga ngo ni imyizerere ni ibintu umuntu yizera ni ibintu yiringira bitubatse ku kintu gihamye mu buryo ejo n'ejo bundi azisanga yuko ibyo yari yizeye cyangwa ibyo yari yijejwe ntaho byari bishingiye mu byerekeye ibintu by'ubwenge hariho abantu batatu mu ba filozofi bwa mbere wambaye n'uwitwa kare max uwundi akitwa frederike nitsch uwundi akitwa sigmundo fred abo bitwa le filozofu de supeson ni uvuga ngo filozofu de supeson bavuga ko nta kuri guhamye kubaho yuko inyuma y'icyitwa ukuri hari ikindi cyitwa ukuri mu buryo iyo ugiye ureba buri jambo rishiri rindi rishiri indi igitwa ukuri bifite ikindi bihishe hanyuma wakurikena ugasanga n'ingibi igiye bidafite aho bigarukira ni ukuvuga ngo iyi filozofite isupusongifilozofiti isupusong cyangwa iyo wababababababababafilozofiti isupusong twavuze hano batatu nibo bagaragaza ko ari bo bari ku isonga y'iyo filozofie y'isubizo mu buryo bubatse ikintu gisenya imyizere iyo ari yo yose yaba iyo mu idini yaba iyo mu by'ubwenge bavuga yuko nta kuri kumwe kubaho ahantu havutse ikintu bita rorativite ko ibintu byose bishobora kuba ari ibyo none ariko ejo bikagaragara ko bitari ibyo aboro nibo bazanye icyo bitera dekonsiturikisiyo gusenya mu binyejana byasije mu bihugu by'uburayi nibo bahagurukije ikintu cyitwa gusenya ikintu umuntu wese yiringiraga muri icyo gihe cyaba cyitwa imana cyangwa ibindi bindi bakigaragaza yuko nta kintu na kimwe gishobora kuba cyakwitwa ukuri rukumbi ko umuntu wese afite agace yakwita ukuri ariko la raverite apusuri ukuri nyako kuzima rukumbi naguhari ibyo niwe byatumye rero ubukirisitu mu bihugu by'uburayi mu binyejana byashize kuva mu kinyejana cya cumi n'umunani noneho ubukirisitu bugenda bubura imbaraga kugeza aho bibyara uburayi bw'uno munsi butakizera imana aho nta rufatiro na rumwe rugihari rwo kwiringiza abantu ibizaza ibyo byavuye kuri aba bagabo mu buryo bw'umwihariko nibo bazanye ubwo bwenge busenya icyo umuntu yakwiringira cyose yaba mu by'ubwenge filozofi yaba mu by'imana cyangwa mu by'idini niyo mpamvu rero uyu munsi uburayi buri dekisitiyanirize uburayi cyangwa uburengerazuba bwitwaga ko kera bwari bufite umubare munini w'abakirisitu uyu munsi niho hari umubare munini w'abatizerimana ibyo rero byaturutse ku murimo wakozwe n'aba bagabo ko ari batatu mu byerekeye ibintu by'ubwenge noneho birasenya urufatiro rwo kwizera abantu bari bafite rubahesha ibyiringiro uyu munsi rero nashaka kubwira ngo turi mu bihe bitoroshye aho ibintu byose ku isi bisa naho byemewe ni uvuga ngo abantu basa naho badafite ikintu kimwe rukumbi bashingiyeho bahagazeho bateretseho ibyiringiro byabo niyo mpamvu imiyaga yose uyu ni umunsi kubera na interineti ihari n'ubwo interineti ubwayo ntabwo ari mbi ariko ni umuyoboro noneho unyuramo n'iyi miyaga yose Yesu yavuze ihuha hanyuma ibyo abantu bizeraga bigatemba imivo igatemba igatembana imivu igatemba muri za interineti mu ikoranabuhanga muri za yutubu za fesibuku za twiza n'ibindi byose ibyo byose rero bigatembana ibyo abantu bitwa ko bizeraga niyo mpamvu uyu munsi abantu ntago bari sitabo abantu barahindagurika uko bukeye uko bwije ibyo rero ntago byigeze bisiga itorero niyo mpamvu ubukirisitu bwa kino gihe mu ruhande runini bushingiye ku bintu bidafashe ugasanga abantu ntabwo bakizera ijana ku ijana iby'imana ivuga muri bibiliya ntabwo bakizera ijana ku ijana ijambo ry'imana ubukirisitu bwavanzwe n'ibindi kubera ko iyo filozofite isupusant ibwo bwenge satani yazanye bugasenya urufatiro rumwe rukumbi umuntu ashobora kubakaho ibyiringiro bye kubakaho kwizera kwe kubakaho uyu munsi n'ejo hazaza he haba mu buzima bwa none n'inyuma y'urupfu akiringira ko hari ubundi buzima ku bantu bose bizera imana muri kirisito ku ijuru ririho yuko ubuzima bw'iteka buriho ibyo byose bigize indangagaciro za gi kirisito ry’Imana, rero ubwo bwenge bwitwa filozofie de suposant bwaraje noneho busanga inzu nyinshi ari bwo buzima bw'abantu zubatswe ku musenyi. abantu rero bagasanga nta kintu bakizera umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane umwaka cumi bakizera ko kikiri cyo niyo mpamvu abantu bahindagurika ibi bikaza bagafata ibi ejo hakaza ibindi ibyo bakabivaho bagafata ibindi ibyo rero nimwibaze ko hari ahandi byaturutse byaturutse muri ibyo binyenjana bitatu bishyize bibiri bitatu aho hahagurutse uwo mwuka wo kuvuga ko nta kuri rukumbi guhari nta kuri kwafatwa nk'ihame ahubwo buri cyitwa ukuri kiba gihishe ikindi cyitwa ukuri wagenda ukurikira aricyo umuntu yitwa uyu n'ikinyine muri aba batatu yabyise la genealogi ni ukuvuga ngo muri filozofie nuguvuga ngo ni ugukurikirana buri kintu cyose gifite ikindi cyakomotseho cyakomotseho ngo amaherezo ugasanga nta rufatiro rwa nyuma ruhari umuntu yavuga ngo iyi niyo fondasiyo iyi niyo fondema uyu niyo musingi udashobora kunyeganyezwa nubwo hanyura imyiyenjana bingahe uko niko kuri nta kundi gushobora kunyemezaga uko kuri uyu munsi rero abantu bari muri konfuziyo bari muri ntabwo bafite constance Ntabwo bafite guhagarara bashikamye kubera yuko turi mu bihe aho urufatiro rw'ukuri arwo rutare rw'ijambo ry'imana rwakuweho abantu rero bubatse ku musenyi kubaka ku musenyi ni uko ibihe bibi ntibiza uzava kuri urwo rufatiro rwawe ko ni umusenyi hanyuma ugerageze kubaka ku bindi noneho amaherezo uzapfe usange warahenebereye iteka ryose iri jambo rero tumaze gusoma muri matayo ibice birindwi ku bihumbi makumyabiri na kane makubiri na karindwi kubyereke inzu yo ku rutare yubatse ku kurutare n'iyubatse ku musenyi ukwiye kubitekerezaho ese wowe wubatse ubuzima bwawe ku ki iki wubatseho ibyiringiro byawe ni se runaka filozofi runaka za kanaka wubatseho ese ibyiringiro byawe by'ubuzima bwa none byubatse kuki ese inyuma y'urupfu urizera ko hari ubundi buzima nimba bunaharise hari icyo umuntu yabumenyaho hari icyo umuntu yakora kugira ngo abwitegure ntabwo ari igihe cyo kuguma gusa mu bintu bigishijwe mu idini byo mu kirere ibyo ntacyo byakumarira yamiyaga ni ihuha yamivuga atemba ya mvura igakubita iyo nzu yawe ntabwo ibyo wiringira bizigira bihagarara garuka rero ku rufatiro rumwe rukumbi ari wo musingi wo kubakaho icyitwa ubwenge ari wo musingi wo kubakaho ikitwa kwizera bariya gabo barashenye imyizerere yose yo muri icyo gihe ndetse bikaba byarazanye ingaruka y'uko uburengera zuba bw'isi bigubya uburayi baratakaje kwizera mu mana mu buryo rero uyu munsi ukwiye kumenya yuko yesu kirisito amagambo yavuze n'uyu munsi niyo akiri urutare aracyari urutare imana niyo yashyizeho fondema imana niyo yashyizeho urufatiro umuntu akwiye kubakaho kwizera kwe ibyiringiro bye ndetse akubakaho ubuzima bwe bwose ni ijambo ry'imana ijambo rya kirisito n'ubutumwa bwiza bwa kirisito ubwo nibwo rutare ushobora kubakaho ibyiringiro byawe bya none nibyo hazaza ushobora kubakaho ukwizera kwawe avuga ngo nta wamwizeye azigara akorwa n'isoni ikibazo ni uko abantu bagenda bahindagurika uyu munsi ngo bizeye ejo ntibakizera turi mu isi itagifite icyerekezo turi mu isi ifite imiyaga myinshi iyikubita turi mu isi iriragenda ikubitwa n'imivu myinshi itemba uyu munsi rero reba wowe ubuzima bwawe bwubatse kuki bwubatse ku magambo ya kanaka bwubatse ku idini ryawe bwubatse ku bwenge runaka bwubatse kuki kubera ko umenye ko wowe uri umuntu uzabaho iteka ryose haba mu ijuru cyangwa mu muruta z'ima uko niko kuri ku ijambo ry'imana none uyu munsi Imana irakubwiye ngo ubuzima bwawe n'ubw'agaciro ubugingo bwawe ntabwo buzashira umuntu apfa umubiri ariko umuntu ukuri ari imbere y'umubiri uyu we azabaho iteka ryose haba mu byishimo n'ubwiza budashira mu ijuru cyangwa mu mirota zima hamwe na satani se w’ibinyoma byose ari we ariho arayobya isi uyu munsi bwarukarere ku rufatiro nimba wigeze kumenya yesu isi ni igushuke aba bagabo bari ku isonga y'iyi filozofite isupusant barapfuye ndeze ko aho bagiye bamenya ukuri yuko hari urufatiro rumwe rukumbi hari urutare rutanyeganyezwa n'ibihe hari urutare rutanyeganyezwa n'ibigeregezo ibyo byose hari urutare rutanyeganyezwa n'ubwenge ubwo bwo bwose hari urutare rutanyeganyezwa n'imbaraga izo zo zose urwo rutare ni ijambo rya kirisito urwo rutare ni ijambo ry'ubutumwa bwiza urwo rutare ni ijambo rya bibiliya ubakaho kwizera ku ibyiringiro byawe kandi yese urakwizeza ntawubatse ku ijambo ryanjye, akihangana k'urwo rufatiro nta ruveho ngo azige arakorwa n'isoni iri ni yo jambo imana yampayewe uyu munsi kukubwira ko turi mu isi iriwe iragenda idandabirana nk'umusinzi isi igenda ikubitwa n'ibyitwa ubwenge ibintu byose bikaza bikisuka ku isi abantu bagahindagurika buri kanya niyo mpamvu imana ikubwira ngo urufatiro ni rumwe ahandi hose wakubaka ubuzima bwawe ahandi hose wakubaka ibyiringiro byawe ururubaka ku musenyi igihe nikigera ntabwo inzu yawe izahagarara ni ukuvuga ngo ntabwo ibyiringiro byawe ntabwo ubuzima bwawe buzahagarara mu gihe kibi kubera yuko turabizi ko ubuzima bumeze nka tere ntiriragenda rero ntabwo uzi wowe ibigutegereje imbere na niyo mpamvu ibiri kubwira ngo wubatse kuri yesu kirisito akubaka ku ijambo rye ngo ameze nk'umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare hareruya imvura yarakubise iyo nzu imivura iratemba kuri iyo nzu imyaga irahuha iyo nzu yakomeze kuba ihagaze ariko umuntu wese atubaka kuri yesu atubaka ku ijambo ry'imana akubaka ku bindi byose akaba ari aribyo yiringira yesu yamuhise umupfapfa kubera ko ngo arebe arubaka inzu ye ku musenyi iyo nzu rero ntizigare ihagarara mu myaka runaka iri imbere reka rero dusenga impano mwami turagushima kuri iri jambo ni koko turi mu bihe isi idafite urufatiro ruhamye yubatseho ibyiringiro abantu bose bari mu isi ibyiringiro byabo byubatse ku musenyi niko uvuze mwami kandi ibyo byagiye bigaragazwa n'amateka ibyitwa gukura uyu munsi ntabwo bishyitwa ukuri ibyitwaga ko ari ihame ntabwo byitwa ihame haba muri filozofi mu by'ubwenge ndetse haba no mu by'imyizerere n'ibindi byose ijambo ryayo mwami koko ni rutare. mwami ushoboze abantu bawe kugaruka ku rufatiro nyarwo ari ryo jambo ryawe urufatiro nyarwo ari rwo jambo ryawe ijambo ryavuye mu kanwa kawe waryise urutare reka mwami abantu bashuriwe kuri bubake ibyiringiro byabo ku ijambo ryawe kirisito kandi ukwizera kwabo gushora imizi muri wowe ngo aho niho batazigira bakugwa n'isoni mu gihe kiri imbere mu izina rya yesu kirisito amen ukeneye kurushaho gusobanukirwa urifuza inama waduhamagara kuri zeru karindwi mirongo inani na kane makumyabiri na gatandatu cumi n'umunani zeru zeru ndetse na zeru karindwi 88 46 0 mirongo itanu na gatanu cyangwa ukatwandikira kuri info arobas betel charches akadomo net